umunsi wari umunsi mukuru wo gutangira hamwe umwaka kick-off day. Hanyuma tukaba twagize ama activity atandukanye. Muri rusange twatangiye twumva aho kampani ya Water Access Rwanda yatangiriye, urugendo yagiye ikora kuva yashingwa, ndetse naho tugeze ubu ngubu, ndetse n'ibyo twifuza kuzageraho mu minsi iri imbere. This year we have one big goal of opening one mini grid per week, and a mini grid is composed of a public water point. One mini grid per week, ni ukuvuga mini grid imwe ifite private users bagera ku 176 mu gace kamwe. Nkurikije experience mfite uko twabikoraga mu gihe cyashize, wasangaga dufata abantu tugakonnectinga abantu mu gihe kinini, ugasanga nka mini grid imwe kugira ngo yuzuze abantu hafi 180 bikadutwara nk'amezi atatu. Ariko ubu ngubu tukaba dufite target y'uko tugiye kujya dukora one mini grid mu cyumweru kimwe, tukaba turayujuje. Ubwo mu kwezi ni ugukuba 4.